kandi ku ijana y'ibyo basabwe. Ibisigayeho ni byo bike cyane, kandi urugero rw'abo tumaze gukomorera ni urugero rwiza, kuko icyari kigamije ntabwo ari ukubafungira. Icyari kigamije ni ukuvuga ngo nimube muhagaritse, none imbaraga muzishyire mu by'ukuri mu gushyiraho ibipimo nibura by'ibanze, koko umubare turawukeneye, ariko umubare munini udafitemo ikintu kinoze, umwuga unoze, cyane cyane nk'ubuganga. Yagiye sinzi ko icyo tuba tugamije kigerwaho. Ishuri nka ririya wenda ryari rije gutanga umusanzu ahantu igihugu gifite ikibazo, nta n'ukuntu mwashobora no kwifasha by'umwihariko. Wenda ndabibaza ibi ngibi kubera wenda abantu bizeyo cyangwa bigayo babitubaza muri za media, hari icyizere ko ririya shuri rizongera rigakora cyangwa se rishobora kurangira burundu, uko mubireba mwe nka mu mubire. Navuze yuko ibyo twabasabye bamaze gukora hafi 80%, urumva 20% isigaye ni yonye cyane, kandi hariho ubushake bugaragara ishuri bashyiramo kugira ngo n'ibisigaye bazabyuze hanyuma ishuri ryongere rifungure, rikomore, rikomeze ryigishe.